ubu rero tugiye kureba uburyo abantu ba Nyabugogo nabo bafite uburenganzira bwo guhora bagenda igihe cyose uburyo nabo bakora amakosa. Icya mbere ni uko iki cyapa kiramubwira ngo nagende neza ariko agende abanza atanga inzira. Bivuze iki? Bivuze kiramubwira ngo ngwino ugende ariko nugera muri zebra crossing ugasanga abantu barimo bareka abanze bambuke ni uburenganzira bwabo. Aha rero muraza kureba uburyo nabo bakora amakosa cyangwa ababashe kuyabona muraza kubibona. Icya kabiri, uyu murongo w'umuhondo. So urabona yuko yaturutse hepfo imubwira ngo yize kuva mu murongo wayo, kandi urabona uriya murongo wagombye kumubwira ngo garuka kuri uru ruhande, garuka kuri uru ruhande. Muri session tuze kubereka amakosa akorwa kugira bize kudufasha nabo kubigisha. So noneho nagira ngo muze kureba amakosa agenda akorwa nabo uko bambuka tuya filime turajya tubabwira kugira ngo biragaragara ko abanyamaguru bamwe na bamwe tutazi aya amakosa dukora. Wareba nk'uwo musaza wambutse we mwamubonye mwajya kuba mwamufotoye iriya uriya mutuku urimo nawe yambuka. Reba uwo muntu ugiye, reba umutuku uracyarimo. Atlet yari akwiye kuba yambuka harimo icyatsi kibisi kuko icyo gihe niwamugonga byagira uko bigenda. Buri wese yaje mu kazi abazi kimuzanye ugira ngo ucyure umubyizi. Ibiro by'ubukangurambaga ni nko kwibutswa inshingano kwa polisi n'abatwara ibinyabiziga. Buri wese agomba amategeko icyo avuga. Ni ukuvuga yuko niba bakwandikiye kontravasiyo waje mu muhanda ngo uteze imbere iki umuryango wawe, icyo gihe urasubira inyuma mu iterambere. Ibi ngibi rero ni ukutubwira ko izi kamera n'ubundi zigiye gukora akazi kazo. Nibyo usanga ko n'ubundi amakosa akenshi akorwa n'abantu bagiye bava hirya no hino mu nkengero batamenyereye iki ibi ngibi by'amategeko cyane cyane izi kamera. Ariko nkatwe dusanzwe tubarizwa mu mujyi wa Kigali dukora mu mujyi wa Kigali turi mu makoperative hano mu mujyi, akenshi tuba tubizi. Uritwararika niba ari inyuma y'umurongo ni inyuma y'umurongo. Niba utukuranye mu murongo urabangamira n'ibindi binyabiziga biri mu kindi cyerekezo, icyo gihe nka polisi izakora akazi kayo. Umuntu ukorera mu nkengero urugero nka za Kamuhanda, nka za Nyacyongo, nka za Gasanze, urumva ko imihanda za Gasanze aho ngaho nk'uko mbivuze mu nkengero ntabwo igenda nk'iyo mu mujyi hano hagati. Icyo gihe akenshi rero nibo baza wa muvuduko ntibazi kamera aho ziri, ntibareba ibyapa, kamera zikabafata ugasanga ibirungo n'ubundi bihoraho nyine. Tugiye kugerageza kwitwara neza cyane cyane ko n'ibi bihe turimo bya Covid tuvuyemo byatugizeho ingaruka. Ntabwo rero wakorera mu bihombo kontravasiyo udafite n'ubushobozi bwo kujya kwishyura ni ibihombo bikomeye. Ndagira inama bagenzi banjye bitwararike birinde amakosa niko gutera imbere kwabo, cyane cyane ko bafite za moto akenshi si izabo ni amadeni. Icyo gihe birabakandamiza no mu iterambere ryo kwishyura za moto bazazibaka n'amasezerano atarangiye. Icya mbere ni uko ikigamijwe ari ukwibutsa abaturarwanda, abantu bose bakoresha umuhanda, ko kugenda neza mu muhanda ari inshingano zabo kubera ko bituma hatabaho impanuka, bakirinda bakarinda n'abandi. Ibi bintu rero biri mu rwego rw'ubukangurambaga bwagira amahoro. Muzi bwabaye igihe kirekire bukaza gukoma mu nkokora no kwaduka kw'iki cyorezo cya Covid-19. Icya kabiri ni uko mu by'ukuri ikigaragara ni uko abantu basa naho iyo biga amategeko bakabona impushya zo gutwara uruhushya rw'agateganyo rwo gutwara ikinyabiziga, bakiga gutwara ikinyabiziga bakabona uruhushya rwo gutwara ikinyabiziga mu buryo bwa burundu, ariko ngira ngo iyo bamaze kubibona ibyo byose bibagirwa amategeko n'uburyo bwo kugenda neza mu muhanda. Mujya mwumva abantu benshi bavuga, ariko iyo uhagaze hano ukareba amakosa abantu bakora batwara bakoresha umuhanda, abanyamaguru, abatwara ibinyabiziga birimo ibinyabiziga bisanzwe cyangwa na moto, urumirwa namwe amakosa mwayiboneye. Turagira ngo rero tubwire abaturarwanda yuko iyo wize amategeko urayiga ugakomeza uyakoresha, iyo wize gutwara ikinyabiziga ukabona uruhushya urabyiga ugakomeza ukoresha ubwo bumenyi wahawe. Ariko ikitugaragara ni iki? Ni uko umuntu yicara mu kinyabiziga akareba imbere gusa, ibindi byose akabyirengagiza, areba imbere ntareba hirya, ntareba hino, ntareba imbere icyapa agiye kureba ngo byibuze avuge iki cyapa kivuze iki. Aba arabitaye mu gukorera provisoire, ibindi arabitwaye mu gukorera perimi.
apfa kubona yibonye gusa bakabyibagirwa. Abantu rero ntabwo bagomba kwiga amategeko cyangwa kwiga gutwara ikinyabiziga gusa kugira ngo babone izo perimi. Bagomba kumenya yuko ibyo bize bagomba kwikoresha mu buzima bwa buri munsi. Icyo kintu ni ngombwa cyane. Ibyo bintu byose binanirangire muri abo ngo babike. Iyo discipline yo mu muhanda inaniranye bigenda bite. Warayize kwiga amategeko, warayize kwiga gutwara ikinyabiziga, no ntuyikoresha. Habaho ubukangurambaga abantu bakomeza kwakwibutsa. Twarabukoze bwagera amahoro. N'ubu ngubu turabikora turi bakangurira. Icya kabiri ibyo byose binaniranye kubyumva. Hazaho ibihano. Aha rero turi ngira ngo turagira ngo tubabwire yuko hari mu hamwe mu mujyi wa Kigali hagira ibibazo cyane by'umuvundo. Ugasaba umuvundo uragira efuri ya ku Kinamba, undi uragira Nyabugogo, undi uragira hahoze ari purizo, undi uragira ruguru kuri rompuwe mu mujyi. Kandi byose biterwa n'iki? No kugenda nabi mu muhanda. Abantu kutoroherana. Abantu kutareba ibimenyetso biri mu muhanda ndetse nyiri umuhanda bwite bagendamo. Bareba barimo kugendamo. Ibyo rero byose ni binanirana, utabyubahiriza bazahanwa. Bazahanwa bate. Iyi mirongo iri hano muri aya matara. Mubona hano ku muhimu. Abantu nibatayireba ngo bayinjiremo neza cyangwa bayigendemo neza. Kamera zizabafata. Nuza ukajya kwinjira hano muri hano ku muhimu zamu kujya kwinjira muri aya matara. Hari mirongo yerekana ibyerekezo. Nutayubahiriza ngo ufate ibyo byerekezo neza ugakanagira muri iyo mirongo. Kamera zizagufata. Nuza ukagera ku murongo utambitse. Ubuza kugira ngo we kurenga kubera ko ushobora guteza umuvundo. Cyangwa ugateza n'ikibazo cyangwa ugateza n'impanuka. Ukaburenga. Kamera izagufata. Nuza ugakanagira mu murongo w'abanyamaguru. Kuko ntabwo byemewe. Kamera izagufata. Ariko ibyo byose nta nubwo ari na ngombwa. Kubera ko ibyo n'ibimenyetso bigaragara. Birashaka gusa yuko utwara ikinyabiziga atarangara. Akaza azi yuko areba imirongo imbere ye, areba icyerekezo, yagera mu muhanda, yagera ahantu harimo icyo cyerekezo, ikimenyetso cyo hasi kigaruka iburyo, akagaruka iburyo. Niba ari ibumoso, agaruka ibumoso. Niba ari imbere, akareba imbere. Niba ageze kuri uwo murongo, ntawukandagiremo agahagarara. Niba ageze ku murongo w'abanyamaguru, ntayikandagiremo nawe agahagarara. Ntekereza rero yuko mu by'ukuri icyo gihe twagira discipline mu muhanda, tukirinda impanuka ariko noneho twanabire tukirinda no kuba twahanwa mu gihe twabirenze. Hari umurongo urombereje uwo ni umwe. Hari umurongo utambitse ukwereka ko ugomba guhagarara utarenga uwo ni uwa kabiri. Hari n'imirongo yagenewe abanyamaguru ni umurongo wa gatatu. Ntekereza rero yuko nicyo twavugaga. Umurongo urombereje agomba kuwureba ntawuhagararemo. Umurongo utambitse agomba kuwureba. Imirongo y'abanyamaguru yagenewe abanyamaguru bambukira agomba kwireba kuko byose ntabwo byihishe. Ntekereza rero yuko icyo gihe ntabwo twakwitiranya ibintu. Ibyo ni ibintu bitatu bitandukanye cyangwa se bibiri bitandukanye. Izi kamera zizatangira gukoreshwa ryari? Ni vuba cyane. Icyo tubwira abanyarwanda ni uko turabibutsa. Ubu turabibutsa. Twibutsa n'inshingano zabo ariko tubagira n'inama uburyo bagomba kwitwara. Turakomeza dukore n'ubukangurambaga. Murabizi ko n'igihe cyagera amahoro twageze aho tugira icyumweru cyahariwe abanyamaguru. Tukababwira ko bagomba kugenda ibumoso bw'umuhanda. Tukabereka natwe twarimo tubereka ibimenyetso by'abanyamaguru uburyo bagomba kunyuramo mu mirongo yabagenewe ndetse n'ibimenyetso by'amatara. Iyo itara hajemo iry'icyatsi ryerekana umunyamaguru yihuta bakwiye kuba bagenda. Ariko igitangaje ni uko iyo icyo cyatsi kije n'imodoka na moto zihita ziza. Nyirango mwabibonye. Urumva rero ibyo ntabwo byemewe. Turakomeza ubukangurambaga. Turakomeza tubibutse. Aha ni hamwe. Igihugu ni kinini. Aha meteye hatya ni henshi. Ariko tuvuga yuko n'ababirengaho bagomba kubihanirwa.